Ngewe Scovia, nta mbabazi nsaba kuri iki nakoze. N'ubutaha ubwo ukemera ko uri umuvugizi w'iri torero, rimwe ukaba utazi ibyaba, igihe cyose ugifite icyo ukora uri kuri lisite y'abantu ngomba kuvuga mpagaze ku maguru yanjye abiri. Sinzagusaba imbabazi. Kabonye uvuga ku gihe ko mu gihambiriwe mu isi kiba gihambiriwe ngo no mu ijuru, sinzi ukuntu nabyumvishe, ariyo mpamvu bavuga ko ntashobora kubona ubugingo. Ndarahira Imana ihoraho kutari mu mpamvu zatuma mbura ubugingo mbaye mbukwiye, ariko nta mbabazi Ibyo umbaza nkusabye. ukagira n'ibyo umenya, nabyo ni byiza. Nshobora bivanaho. kubaza nk'uko ntakubaza, ariko kukuvugaho nzakuvugaho, n'ejo nabyuka nkuvugaho, n'ibyavuzwe muri space zitandukanye nimpuguka nzaza nongere nkuvugeho. Sinkusabye imbabazi rwose, kuko akazi kanjye ni ukuvuga, ariko nawe ubwo ufite amafaranga uvuga ko wayahaga abakene nk'uko ubivuga, kuki wavugaga ko amafaranga atangwa n'abakirisito bayaha undi mukene, barimo gushyira ubukene bwabo ku gitebo ngo babuhe undi mukene? Ugize neza ko ari wowe unambajije iki kibazo. Naje hano kubaza nk'umunyamakuru. Yego, twari mu materaniro asanzwe, hari umudamu ushima ko umugabo we yafunguwe, yari amaze hafi amezi 6 afunze. Noneho avuga uko umugabo we atari akijijwe, noneho arashima Imana ko yateye intambwe amusanze mu gakiza. Aravuga rero mu gihe cye yari afunze uwo mugabo, byaramugoye cyane kumugemurira, gutunga umwana, kugaburira minerval y'abana, akoresha 3000 aribyo azunguza, akabiryamo, akabivuzamo umwana. Icyo kintu cyahise kiba choc ku mutima wanjye. Nahise nkora mu mufuka wanjye wa kositime nari mfite, sora amafaranga yose nari mfite, ni igihe wa mbere wabanje kuyamuha mu maboko, 100,000. Maze kubimuha mu maboko yiwe, ndasubira aho narindi. Abantu babonye jyewe nta nkoze icyo gikorwa cyo gufasha uwo mumama atararangiza no gushima, ko navuze ngo umugabo wari hano, ye yari hano, araza barahagararana. Abantu baraza, bazana imyenda, bazana inkweto, bazana ibintu byose. Nyakubahwa, niba munyumva, ikibazo cyanjye cyabazaga ngo kuki mwakoresheje amagambo yitwa, kuko icyo inkomoko yo gushima, nta n'impamvu yo kujya mu buzima bw'uwo muntu ngo tujye kuzana yari ubundi izana mu kindi kibazo, ariko nabajije ngo kuki no kuvuga ngo nimushyire ubukene bwanyu hano, noneho ubwo bukene turimo gushyiraho aribwo mafaranga, mukaba undi mukene, kuko uwo muntu yari umukene bien sûr impamvu yafashwaga. Kuki mwakoresheje amagambo y'ubukene? Nta yandi magambo Bibiliya igera uburyo yakumvikanisha ko turimo gufasha tudatanze ubukene, ahubwo dutanze ubutunzi bwacu? Ntibaza. Ndashaka kugusubiza kuko umbajije, kuko iyo wenda uza kumva amagambo yose navuze narangije, byari kuba byiza cyane. Wenda bakase ahantu navuze ngo jugunya, ariko ntibavuze iyo context yose y'amagambo n'amajambo nasomye muri Bibiliya, ntabwo bayavuze. Avuga ko gufasha agendanye umukene n'umukene, hahirwa abakene. Iryo jambo hahirwa abakene ngo kandi ufashe umukene, niko Bibiliya ivuga, ufashe umukene. Nakoresheje ijambo riri mu Migani: ufashe umukene, Uwiteka azamugorera kandi ntazakena. Icya None kabiri, ntazakorera abagufi, niko ijambo ry'Imana rivuga. Nyakubahwa Bishop, ikibazo Ayo cyanjye magambo yose navuze barayakase, barayakasekase. Ndongera ikibazo cyanjye nkigorore, nyakubahwa. Niba Bibiliya ivuga ko ufashije umukene azagororerwa kandi atazakorera abagufi cyangwa abakene, mbese nawe azakira, kuki atariyo wakoresheje, ugakoresha ijambo rivuga ngo nimujugunye ubukene bwanyu hano? Narayakoresheje, ahubwo bakase nibujugunye. Ariko ubwo Wabyumvise? Ariko ibiri ku ruhande n'ibivugwa. Aha, ibyo biri ku ruhande tugize amahirwe urabivuze, ariko no kujugunya ubukene ni wowe wabivuze. Yego. Uranyumvise? Navuze iryo jambo kuko biri muri Bibiliya, biri muri Bibiliya. Ntabwo ari ibyo nihimbiye, biri muri Bibiliya. Bibiliya iravuga ngo tujugunye ubukene. Gufasha. Abakene. Ntazakena. Exactly. Ufasha abakene Ntazakena. Ntazakena. Bibiliya ngo ntabwo azakena. Ufasha abakene ntazakena. Ikibazo cyanjye ndagisubiza. Ubujugunye ubukene kuko utazakena. Nyakubahwa. Ndabivuze, ubujugunye ubukene kuko utazakena. Nyakubahwa, iyi videwo abayifite mwongere muyizane. Mu magambo yawe, nk'inshuro zigera kuri eshanu ukomeza uvuga ngo jugunya ubukene bwawe hano, ugakomeza kwa kundi muvuga mwanima ntuza. Iyo ni repeat, ni repeat, ni repeat yagiye ibaho. Kandi mu by'ukuri si bifite umurongo ngenderwaho, kuko jyewe ntabwo naba Reka bino bintu turimo turabiganira, ariko iri jambo kurikoresha birasaba ko umuntu uryumva abanza kumva n'ikindi kiganiro cyose. Noneho niba hari umuntu wabonye amakuru atumvisha ikiganiro cyose, aravuga ko iyo ushaka ko abantu baha umukene amafaranga yabo uyagira ubukene. Ndagira ngo wumve, muri communication birasaba ko twumva ikiganiro. None ubwo tutumvise ikiganiro cyose, twumvise ubukene, kuki ukora communication ituma kuki ukora communication ituma usiga irembo rituma tubona tubifata uko twabibonye, kuko tutabonye umwanya ubishaka hose? Ndaguha urugero: hari igihe abanyamakuru twandika titre. Ambaho urugero, inkuru yabayeho, abanyamakuru bara cyangwa abandi barayibuka. Nyakubahwa Honorable Tito Rutaremara yahoze akora muri Croix Rouge, aregura. Umunyamakuru arandika kuri titre ye ngo "Rutaremara umuvunyi mukuru yeguye". Icyo abantu twese tujya kureba, twarebaga impamvu yeguye mu muvunyi, kuko niho azwi. Ntabwo twarebye muri Croix Rouge tutari tu. Ariko bituma kwegura byabaye, n'uweguye ni umuvunyi, ariko hari ahandi hantu yeguye. Umuntu wasomye iyo titre, bwarakeye akajya abaza abantu ati "Uwabaye umuvunyi ninde?" Kuko yamaze gusoma ko yeguye. Bivuze ngo niba warakoresheje amagambo ndi bwite ngo yanima, ariko agatuma abantu babona icyo bavuga, nicyo cyatumaga nibaza icyo. Reka ibyo tubyihore, kuko sinimo gutanga ikiganiro, ndimo ndabaza. Reka mbaze ikindi kibazo mbere y'uko abandi hano babaza ibibazo, ukabasubiza ku bikurikije wenda ku byasigaye. Njya mbivuga mukabitera urwanya, ntushe no mu kiganiro mugisubiramo. Iyo twiga gukomezwa muri Angirikani, tusoma Bibiliya. Inkuru nyinshi muri Bibiliya zivuga ko ukuboko kw'iburyo iyo gutanze, ukw'ibumoso ntikubimenye. Yezu ngo ari ahantu runaka akiza umuntu, ariko aramubwira tugende kandi ntubivuge. Ariko nyine ntiyaceceka. Birumvikana, niko abantu tumeze, ntitujya tubasha rimwe na rimwe kurinda amasezerano cyangwa kubera ibyishimo. Uvuga iki ku kuba warajyaga gusengera umuntu uvamo abadayimoni, ukesitara kamera ikerekana siporo yazira kamera, ngo n'abataje babone ukuntu abazimu bamvuyemo? Byo bivuga iki? Iyo ugize neza kumbaza icyo kibazo kugira ngo wenda n'undi wese abyumve. Iyo umuntu arimo kwigisha ijambo ry'Imana, ntabwo uba wumvishe n'umuntu watewe na dayimoni cyangwa se umuntu urwaye igicuri. Bisobanuye ngo hashobora kuba haje umuntu umaze imyaka myinshi aterwa n'indwara y'igicuri, bakaba bamuzana mu materaniro yambaye neza, atari n'umunsi wenda wo gusengera abantu, cya kintu kikamufata, ko ni uburwayi umuntu adakontorora, bamara bw'igicuri ni uburwayi umuntu adakontorora. Ni ukuvuga ngo uwo muntu, icya mbere gifata umuntu ni urwa rufuzi cyangwa se ikintu kuko niko umurwayi w'igicuri amera. Cyangwa se ndimo kwigisha, bakabona bamuzanye inyuma yanjye aho wa muntu ameze, ndimo gutanga ijambo ry'Imana, wenda naratangira umwanya wo gusenga, kuko hari byinshi twasengeraga. Hari n'abantu nabwira ngo muze ku wa kabiri, kuva ku wa kabiri hari icyumba cy'abantu kiri hariya hanze, abantu bazaga aho nkwiye kubasengera mu buryo buri personal, n'abafite indwara, n'ababahambiriye baje bafite ubusazi n'ibindi. Bivuga ngo ntabwo byabaga ari ikintu cyateguwe ngo kamera iraza kujya inyuma y'umuntu ngo ufate umuntu waguye. Oya, hari twakoze n'ibitambaro duha protocole, in case haramutse hagize umuntu wagize ikibazo uwo ari we wese, barebe ukuntu bashobora kumufasha no kumutwika. Reka nguhe urugero. Ibyo naguha fact zabyo. Nyakubahwa, reka mu rusengero. Reka ikibazo cya reka. Mutesi na Bishop, ibyo ari byo byose ihangane ufate iminota 2 umubaze ikindi kibazo, hanyuma abandi nabo kubona umwanya nabo kubaza. Ikibazo, reka ndasoreza kuri iki, nta kindi. Ikibazo bazaga, iyo uwo murwayi yabaga aje mukabona ko aje, kamera y'iwawe yamuvagaho cyangwa yamugumagaho, ukajya unamubaza, ukamubaza avuge bya bindi ngo abazimu bamuteye, ugaha mikoro umubyeyi we ngo avuge uko yafashwe n'ibindi. Ibyo bintu biratunguranye n'umuntu uciye muri kamera, cyangwa byaramufataga, cameraman nawe mwese ukamwerekezaho mikoro, mukamubaza, mukamuvugisha? Cameraman nagomba navuganye nawe, kuko uwo mwanya ndi mu mwanya wo gufasha abantu mu buryo buri spirituel. Ngera umwanya wo guhugura aba cameraman, nkagira n'umwanya wo gufasha buri muntu wese mu mwanya we muri task afite. Bivuga ngo ntabwo ni kimwe n'ukuntu abantu bajya muri parliament bakajya gufotora umuntu w'umudepite asinziriye nkaho atigeze aryama iwe mu rugo. Ntabwo cameraman wamufashe kandi bakabyereka muri televiziyo no muri social media baba bavuganye n'uwo muntu wasinziriye, cyangwa se undi muperezida mu kindi gihugu runaka. Reka ngo Ibyo twese turabizi, turabibona. Reka gembe. Ni ukuvuga ngo hari igihe cameraman ashobora gukora Reka amakosa. gembe ikubwire nko Ariko yewe. Nari nararangiza gatoya kuri icyo ngicyo. Ariko iyo jyewe naje, iyo nafashe umwanya wanjye wo kwicara ngo ndebe amateraniro, muri ako kanya ndabahugura, nkababwira ngo ibi ngibi mukureho, ibi ngibi mukureho, si ibyo, kandi ntimuzongere gukora iki ngiki. Hari igihe umuntu ashobora, hari n'abo nirukanye mu kazi, hari abo nirukanye jyewe Nyakubahwa, none kubera iki? Yego, noneho kankubaza, amashusho asa atyo ari kuri website yari iyanyu n'ahandi, niba wemera ko byakorwaga kubera accident, kuki akiriho mutayasiba? No, byaranahinduye kuri website zacu. Hari byinshi byavuyeho. Naranafunze niyo Nabazaga nk'ibikiriho. Oya, narayifunze, yari ku mazina yanjye. Iyo YouTube yari iriho ibyo ngibyo narayifunze. Mutesi, murakoze. Natakaje abantu barenga 110,000 na ba followers kuri YouTube kubera ibyo ngibyo. Uretse ibyabaga biriho nyine, byabaga bidakwiriye, kuko bwabaga ari uburyo butarimo kubaha abantu. Bishop. Ah, nicyo nabikoreye kubera ko nabo ngabo babikoze narabahannye, nabyo ndabihagarika kuko nabonaga ni nk'uko ubwira umuntu gukora iki nawe akaza gukora Ubu iki. Ibyo Mutesi, Ngewe ndasoreza kuri iki ngiki cyongera. Bishop, ntabwo ndi bugusabe imbabazi, kuko kuri jyewe nk'umunyamakuru nta cyaha nakoze cyangwa ikosa, kuko inkuru ukoraho comment ntabwo nayitangaje, nayiganiriye n'uwari intumwa yawe, mwanakoranye ikiganiro, nabonye yakoze n'ikindi. Ariko icyo nshaka kuvuga ubu, ko ntagusabye imbabazi, ntabwo nzajya mu ijuru koko, nta bugingo buhoraho. Sinkwanze, sinkwanga, kandi nta rwango rumba muri jyewe. Ni nayo mpamvu navuze hari ikintu cyitwa gutera intambwe, kuko nagize n'amahirwe menya ko uri umukristo, menya ko usenga. Ndavuga rwose niba ari mwene data dufatikanye urugendo rujya mu ijuru, kuko mu by'ukuri hari ikintu kibaho, wumva umuntu avuga ukabona ko ari nko gutandukira. Njye sinzi niba ari ibitekerezo uba watanze, ariko yaravuze ngo bantumye. Rero iyo umuntu akubwiye ngo bamutumye, mu by'ukuri numva ko ari nk'ikindi kintu gihari ntasobanukiwe icyo ari cyo, kuko yambwiye ngo bamutumye, ngo bantumye ngo ngubaze, kuko yabanje no kunyereka ama message, bantumye. Niba bagutumye, reka ndeke kujija cyangwa se kugira ikindi kintu wenda cyajijisha abantu mu buryo ubu cyangwa ubundi. Ntabwo yewe mvuga ngo nanezerwa, ahubwo nuko twazabana mu bwami bw'Imana, niwo munezero wanjye, kuko nicyo duharanira twese. Kandi Ubu icyanezeza nuko tubana mu bwami bw'Imana. Amina. Mutesi. Urakoze cyane. Uranyuze. Bishop, ngewe Scovia nta mbabazi nsaba kuri iki nakoze. N'ubutaha ubu ukemera ko uri umuvugizi w'iri torero, rimwe ukaba utazi ibyaba, igihe cyose ugifite icyo ukora. Uri kuri lisite y'abantu ngomba kuvuga mpagaze ku maguru yanjye abiri. Sinzagusaba imbabazi.